Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe ndabasuhuje bari mu rusengero hanyuma nabazuhuje ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu Tv mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha mwese amen ndabakunda amen turacyari n'ibya bihe byiza bya Pasika n'ubu tujye kuvuga ijambo riganisha muri ibyo bihe byiza byo kuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo reka nsabe umukozi w'Imana aze asome ijambo ry'Imana tujye kuvugaho muri aka kanya turakakiriye mu izina rya Yesu asome ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 24 turahera ku murongo wa 28 tugeze ku murongo wa 32 reka tuhasome mu izina rya Yesu bageze bugufi bw'ikirorero bajyagamo agira nk'ushaka kugicaho baramuhata bati se waretse tukagumana ko bwije kandi umunsi ukaba ukuze nuko arinjira ngo agumane nabo yicaye ngo asangire nabo yenda umutsima arawushimira arawumanyagura arawubaha amaso yabo arahumuka baramumenya maze aburira imbere yabo ntibongera kumubona baravugana bati yewe ntiwibuka ukuntu imitima yacu yari ikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe amen bakiri ijambo ry'Imana bimigisha amen turakoze cyane gusubira ijambo ry'Imana usomye neza amen tujye kuvuga ku ijambo rijyanye n'abigishwa ba Emausi Yesu amaze kuzuka ubu yeretse harimo n'abigishwa ba Emausi nibo bavuze nyine aya magambo dusomewe mu kanya umutwe w'ijambo ry'uyu munsi nawise ngo gusaba Yesu kugumana natwe Yesu abafite gahunda nyinshi ariko muri gahunda abafite y'umwatsi appointment y'umwatsi gahunda y'umusabye umwanya arawuguha ntajya buri umwanya ku muntu w'umusabye iri jambo dusoma mu kanya nasazemo ubutunzi bukomeye cyane kimwe mu bintu byatumye basaba Yesu kugumana nabo nabonye ibintu bibiri bavuzeho hano icyambere nuko bwari bwije ikindi nuko umunsi wari ukuze hanyuma harimo n'inyungu ikomeye cyane babonyemo yenda batatekereje ho cyane ariko bayivuzeho nyuma harimo inyungu yuko kuba uri kumwe na Yesu uba uri mu bihe bidasanzwe aya magambo rero nyasoma mu kanya navuze nti aya magambo azafasha umuntu wese uzayumva nanjye ndimo icyambere ni uko abantu twese turacyari mu isi nimara bari kumvira ijambo ndi kuvuga muracyari mu isi turacyari mu isi muri iyi si tumurikirwa n'izuba ku manywa nijoro hakamurika ukwezi uretse ko habayeho nyine n'amajyambere hakabaho uburyo umuntu acana amatara hakaba habona ariko ubundi muri iyi si habaho umunsi hakabaho nijoro muri iyi si habaho igihe cy'umucyo hakaba n'igihe cy'umwijima mu buryo busanzwe habaho amanywa hakabaho nijoro ariko noneho mu buryo bw'umwuka habaho igihe cyiza igihe ubuzima buryoshye igihe ibintu bimeze neza cyane ariko hakabaho n'igihe kibi Pawulo yagiye acyita umunsi mubi kubasenga Imana yagiye avuga ko habaho umunsi mubi
abigishwa ba Yesu cyangwa se ba Emawusi bavuga kuri bavuga nyine uko ibintu byagenze hano byagenze kuri iki gihe nyine bari kumwe na Yesu batumye twebwe turiho uyu munsi wa none tumenye ibyo twakwigira ku byabaye kuri bo uriya munsi. Icyambere ni uko bari kumwe na Yesu ntago bibutse ko bwije mu by'ukuri ntago bibutse yuko umunsi ukuze ntago babyitayeho cyane. Impamvu batabyitayeho niyo tuza kubona munsi hari yadusojereje basoma. Bari kumwe na Yesu bumvaga amagambo Yesu agenda aba abigisha kuko ngo yahereye kuri Mose n'abahanuzi agenda babwira ibyagiye bimuvugwaho uhereye mu gihe cya Mose no mu gihe cy'abahanuzi byose arabimanuka agenda babwira ko byamuvuzweho kandi abibutsa yuko umwana w'umuntu yagombaga gupfa ariko ku munsi wa gatatu akazuka. Aravuga ati mwabapfumwe niko hari abanza kuri mukuru na gatanu Yesu arababwira ati mwabapfumwe imitima yanyu itinze cyane kwizera ibyo abahanuzi bavuze byose. None se Kristo ntiyari akwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe ngo atangira kuri Mose no ku bahanuzi bose abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we. Hano ushobora no kuboneraho mbwira abantu batemera Yesu ariko bafite amadini basengeramo kuko nubwo batemera Yesu ariko bemera Mose ibyo Mose yanditse banabyemera ibyo ba Dawidi banditse abahanuzi ibyo bagiye bandika ayo madini agenda abyemera. Ariko ndagira mbabwire ko Yesu hano yahamije yuko ibyo Mose yanditse n'ibyo abahanuzi bose banditse byavugaga kuri we. Bityo rero nta abatemera Yesu muri aka kanya bashatse mwafata icyemezo cyo kumwemera kuko abo bahanuzi mwemera ibyo bavuze mu by'ukuri bavuze kuri Yesu ndetse ibyo bavugaga byose baganishaga kuri Yesu. Bityo rero uhereye kuri Mose abemera ibyo Mose yavuze n'abemera ibyo ba Eliya na ba Dawidi na ba Salomo na ba bariya bahanuzi bose ibyo bavuze niba mubyemera mwemere ko Yesu ari Imana mumwakire mu mitima yanyu nk'umukiza n'umwami. Ubwo rero rwose kuri abigishwa ba Emawusi ngiye kubivuga mu buryo bw'umwuka noneho kuko iyo dusoma ijambo ry'Imana tuba dushaka kumva icyo Imana ishaka kwigisha mu ijambo ry'uwo munsi. Kiriya gihe ku bigishwa ba Emawusi babonye ko bwije ikindi babona yuko umunsi ukuze basaba Yesu bati burije umunsi urakuze ngwino ubane natwe ngwino turashaka kugumana nawe turashaka kugumana natwe ngwino turashaka yuko igihe tugiye kwinjiramo cyo cy'ijoro uburi kumwe natwe kuko Yesu ngo yagize nk'ushaka gukomeza ngo agende bati nyamuneka ngo baramwinginga bati turashaka ko ugumana natwe kuko bwije kandi umunsi ukabukuze. Babonaga nyine amasaha yagiye babonaga ijoro ryaje babonaga izuba ryazimye babonaga hatangiye ijoro babonaga umunsi ukuze basaba ko Yesu aza kugumana nabo. Biyumvise muri bo ko byaba byiza iryo joro barifatanyije na Yesu basanze ubwabo badahagije kwinjira muri iryo joro y'icyo gihe bumvise bakeneye Yesu muri iryo joro ko abana nabo bafite ikibazo cy'uko Yesu uwo ngubo bari bizeye ko mu by'ukuri bamwishe ariko bumva ko hari amakuru avuga ko ngo yazutse bari mu gihe rero badatuje habaye ibintu batarimo kumva gushyikira batarimo kumva bari mu gihe imitekerereze yabo yabasabye gutekereza cyane kuri wa muntu bajyaga bumva ngo bakabana namwisha kuko ngo yaba yazutse bari mu gihe bumva bakeneye presence ya Yesu. Hari igihe umuntu aba yumva akeneye Yesu cyane bitewe n'uko gutekereza kwabaye kwinshi ibintu byabaye byinshi mu mutwe mind yabaye ntoyigenje n'ibintu birimo kuzamo
bumva bakeneye ko Yesu yabana n'abandi muri iryo joro bakomeza bavuge kuri uwo muntu witwa Yesu ngo waba yazutse baramwishe akaba yarasubiza iminsi itatu bumva bakeneye Yesu muri iryo joro bumva bakeneye Yesu muri iki gihe umwijima utangiye kuza bumva bakeneye Yesu muri ibyo bihe bitangiye kumera gutyo butagiye kwira kandi bafite ikibazo kivanamo n'ibyishimo ko uwo muntu yaryo yose yazutse baravuga ati wagumage natwe wagumage natwe nibura muri ijoro waje rwose tukabana ukabana natwe inkuru nziza nuko Yesu yabwiye ati tugende tubane muri ijoro rwose ndi kumwe namwe ngo tugende mbese ngo wagumana nabo kuko yababwiye niko yavuze ati ndashaka kugumana namwe nkuko mubinsabye ndabyemeye musabye ko munkeneye muri uyu mwanya kuko kugumana namwe nibyo ndabyemeye tujyane Yesu wacu iyo umusabye kugumana nawe ntajya yanga ntajya byanga Yesu ajya abona akanya ku muntu wese umusabye akanya Yesu ajya abona umwanya ku muntu wese umwitabaje Yesu ajya abona umwanya ku muntu wese uvuze uti ndagukeneye iyo ukeneye Yesu ukamubwira uti ndagukeneye Yesu araza ntajya azuyaza na Yesu ntajya abura umwanya ku muntu wese umushaka Yesu afite ubushobozi bwo gukwira abantu bose bari mu isi kandi icyarimwe iyo umukeneye Yesu araseruka akaza iyo umusabye ngo ngwino Yesu araza iyo umusabye ko Yesu agumana nawe Yesu akagumana nawe Yesu ngo agumana nabo Imana ntiri ijambo mu kanya yabwiye ati ijambo ugende rivuge kuko mu bugiye kubwira hari abakeneye Yesu hari abakeneye kugumana ko Yesu agumana nabo impamvu ni iyihe rero iyo bwije imbere yacu mu buryo bw'umwuka ijoro rikuze imbere yacu cyangwa se y'umunsi ukuze imbere yacu n'igihe ki ubuzima bwacu ntabwo buhora burangwa n'izuba ricanye gusa hari igihe haza igihe ubona ko bwije imbere yawe mu buzima ukabona imbere yawe ntihabona iyo bwije ntabwo haba habona kandi kugenda ahantu hatabona harimo risike nyinshi cyane nyinshi cyane niyo mpamvu umuntu abantu baba bakeneye mu by'ukuri abantu bakeneye amanywa kugira ngo babashe kubona inzira abantu bakeneye ko umunsi ushobora kubeza kuba umunsi kugira ngo bakomeze ibikorwa byabo bya buri munsi ariko ukuntu Imana yateganije ko hagomba kubaho amanywa ariko hakabaho nijoro hakabaho amasaha yo kubanywa ariko hakaba n'amasaha yerekana ko umunsi ukuze mu buryo bw'umwuka rero Imana yasabye ngo mbabwirire ijambo kuko Imana yambwiye ngo mu bo ujye kubwirira ijambo hari abo mu buzima bwabo imbere yabo bwije hari abo mu buzima bwabo umunsi ukuze imbere yabo hashobora kuba bwije ku wundi hakiri ku manywa imbere yawe umunsi ushobora kuba ukuze ariko abandi ahubwo babona ari nka saa munani za ku manywa biterwa nuko naho ugeze mu rugendo rwawe mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'ubuzima ubwo Imana yambwiye iti uvugira ijambo kugira ngo abantu bakeneye ko Yesu abaza aza akabana nabo muri ibihe bwije imbere yabo bamusabaze kuko yiteguye kuza uvugira ijambo kuko wabona ko umunsi ukuze imbere yabo bakeneye Yesu babwire Yesu kunyagaze abane nabo Yesu yiteguye kuza kubana nawe niba bwije mwene data mushiki wanjye icyo usabwa gusa no kuvuga ngo Yesu ndifuza ko ugumana nanjye kuko burije mu buzima bwanjye burije mu bugingo bwanjye burije ndi kubona umunsi ukuze Yesu ngwino ugumane nanjye ngwino ubane nanjye Yesu yambwiye ngo abaza kumusaba bose ko aza kubana nabo ngo ari buze ese waba ukeneye ko Yesu aza mu buzima bwawe ubona ko bwije abandi ni ku manywa ntabwo abandi bose babona ko bwije burije imbere yawe ariko abandi ni ku manywa kuri bo w'amasaha yagiye urabona umunsi ukuze abandi ntabwo umunsi ukuze ku bantu bose nta nubwo bwije ku bantu bose ariko imbere yawe ushobora kuba bwije imbere yawe ushobora kuba amasaha akuze ariko Yesu yambwiye ngo vuga iryo jambo abo babona ko bwije bansabe nze mbane nabo kuko ayo masaha y'ubwire nyine ateye ubwoba
nijoro niho ibisambo byiba, nijoro niho abicanye bicana, nijoro niho abagizi ba nabi bakora imirimo mibi, nijoro niho abadayimoni bisaza, iyo bwije niho ibintu bibi byose bikorwa. Yesu yabwiye ngo abo nakubwije mu buzima bwabo n'ubugingo bwabo ubabwiriye ijambo bambwire nze mbane nabo. Tugiye gusenga Imana. Mwami Yesu, iri jambo urimpa ni wowe uzi neza abazaryumva n'abari kuryumva. Ndakwinginze kugira ngo buri wese ubona ko imbere ye bwije, buri wese ubona ko umunsi ukuze kandi abandi babona ari ku manywa, buri wese ubona ko imbere ye bwije kandi abandi babona hagikeye, buri wese ugukeneye mwami muri ayo masaha y'ubwire no muri ayo masaha y'umunsi ukuze, akaba ari kugusaba mwami Yesu akubwira ngo ngwino ubane nanjye, kuko ndi kubona imbere yanjye bwije, ndi kubona imbere yanjye umunsi ukuze. Abo bantu bose babona ko bwije, abo bantu bose babona ko umunsi ukuze, bakaba bari kukubwira mwami Yesu bati ngwino ubane natwe. Ndabiyingiye mu izina rya Yesu, ngwino mwami Yesu usanga abo bantu kandi ubane nabo kandi ubagire neza mu izina rya Yesu ntumbyambaje. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sira.